بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دكم جي يسوان رجاء الرب. قال ابن جرير الطبري رحمه الله، ابن جرير الطبري مسوان زي قرآنكم كان رفزتي يفوز رقصوان را إذن رجاء الرب هنغا شيك رشاك ورقزيوك إذن رجاء الرب ريدي ممزينة الله أقرقز يسوان رفزينش عرفوكتي الرب في كلام العربي يزين الرب ومقامبو يا بارو يوفوزي الرب متصرف على معان نيزين رفيتي إبسوان ربجينشي نيزين رسوانو تسي رسوانو يي إبسوان ربجينشي بجيبي تاندوكاني أرانجي بن جرير رفوغتي فالسيد المطاع ومتكواري ومتكواري ومفيرقوا فالسيد المطاع فيهم ومتكواري ومفيرقوا مبانو بايو مبانو بي يدعى ربا يتوى ربا يتوى زنا يا ربي والرجل المسلم تريد صنر تامبر ومتواري ومفيرك كبانوه يتوى قري ربو والرجل المصلح الشيء يدعى ربا نمونه وليكو كوري تينه وناغر كجيتونغانيا يدعى ربا يتوى زنا يا ربو نوي يتوى ربو والمالك للشيء نمونه فتتينه جيتونزي يدعى ربه يتوى كوي نيراتيو وليكو جيتونغانيا يبيني بسوانرو يريزين رجيلي سوانو يرجيلي سوانو يمتكواري ونفيرقوا كوبانو يسواني يمونو تونغاني تينو كجيكورا كجيتونغانيا ديسي يسواني نمونو فيتكينو جيتونزي وقد يتصرف أيضا في وجوه غير ذلك نيريزين رشورا كوزاري في تبيني بسوانرو مونزيلا زيتاري زيني زافوزكو تاوسي موندي ولجو وطارو ونغوغا فوزكو غير أنها تعود على بعض هذه الوجوه الثلاثة. وليس يوكو يا مزينة يبسونا بذاتو يفوزها نغاها متواري ومونو تونغا نتينو ومونو فيتي تينو كما سنجري تينو ومونو فيتون زي تينو يا مزينة وليس يوكو يا مزينة أشواء غاركوا كوري كورا أمغي كما سيكوري بيغموري يبسونا ربجا يفوزها نغاها فربنا جل ثناؤه ومرزيواتو الله سبحانه وتعالى السيد نومتكواري الذي لا شبه له نومتكواري ودفتو بسنوي ولا مثل في سؤدده نا نومزين هاوي مومتكواري بغي الله سبحانه وتعالى نومتكواري ودسن ورويس فكو الله نومتكواري هينبا نسانغرا باتكواري مبانو بابو أريكو أومتكواري بغا الله سبحانه وتعالى نهابقو بسن مومتكواري بغي بدي منامونو والمصلح أمر خلقه الله نومتكواري ودفتو بسنوي نهانيكو بسنوي مومتكواري بغي والمصلح أمر خلقه كان دي الله نيوتونغانيا يبدين غبجي نيوتونغانيا غهوندز يبدين غبجي بما أسبغ عليهم كبجو يبهوند غجيه من نعمه مونغابيريز جيز تاندوكاني والمالك كان دي الله سبحانه وتعالى كبروا مغامي الذي له الخلق والأمر أكبروا مغامي كريمكو وكريمانوكو ديسي نغوتيجيكا بجيو سينيبزي ليرو هنغاها ابن جرير يايكو غرغزا يوكو الرب يفتي بسوان رجيش بجيو تاندوكاني نعم ديسي هرنجي منو يتجيو الرب يارو متقواري هرجي يتوى الرب هريكو يسكو الرب توازا كريم بمبري اسم منو يسكو الرب بجيو نغوتي tuwaza kurega icyo bisaba harumwe hari ku izina rya rabbu rifite igihe gitiriwe Allah n'igihe byitiriwe kimwe muntu harumwe hari ko rifite haruburyo riba rigomba kuvugwamo n'am waqala ibn al-athir rahimahullah ibn al-athir nawe ravuze yari gusobanuje izina rabbu aravuga ati ar-rabbu yutlaqu fi al-lughati 'ala al-malik was-sayyid wal-mudabbir wal-murabbi wal-qayyim wal-mun'im aravuga ati izina ar-rabbu rikoreshwa fi lugha rikoreshwa mu rurimi rw'icyarabu ala al malik kumwami wasayidi umutware wal mudabbiri ugenga umugenga buri kimwe wal murabbi umurezi ayo si namazina koreshwa byose ni bisobanuro bikoreshwa ku izina arab wal murabbi umurezi wal qayyim muhadarizi wa buri kimwe wal mun'imi nyirugutangabire wala yutlaqu ghayra mudafin illa ala allah ta'ala ngukandi rizina nta nubwo byemeye guko ntabwo ryemeye gukoreshwa nti kandi rizya nta nubwo rikoreshwa nti rikoreshwa ritageretswe usibye ku mana gusa kuri Allah gusa kuvuga iri zina
no kuba nushora gukora ariko ntibyemeye kuba ryakoreshwa ntirijya rikoreshwa ritagira ko sibye kuri Allah gusa Allah niwe twavuga ati Arabu gusa tukaryitira izina tutarigeretse naho iyo rikoreshwa ku birimwa muntu rigomba kuza rigeretse ryitiriwe ikindi kintu wa idha utlika ala ghayrihi niyo rikoreshwe kutari Allah subhanahu wa ta'ala udhifa riragirikwa byitirirwa nyine riragirikwa rikitirirwa uwo nguwo byagiretsweho fayuqalu rabbu kadha hakaba havuga ngo rabbu kadha nyiri kintu cyangwa se nyiri kintu runaka aha ngaha naho twungusemo yuko izina rya arabu muri mibi cyarufite ibisobanuro byinshi muri byo harimo ibisobanuro byo kuba Allah ni umwami gifite igisobanuro cyo kuba arabu umwami asayid umutware wal mudabbir umujinga wal murabbi umurezi wal qayyim muhagararizi wa buri kimwe wal mun'im utanga inema kandi ntabwo rikoreshwa ritagira kusibye kuri Allah gusa ntabwo ryitirirwa uwo ari wese ritagira kusibye kuri Allah gusa none ryitiriwe utari Allah riragerekwa fayuqalu rabbuka dha rugi rugiye kuvuga ngo nyiri inzu cyangwa se nyiri urugo iyo uvuze ngo nyiri urugo ari hehe ugamije umuntu nawe ushobora kuba ati aina rabbul bayti nyiri urugo ari he aho ngo byemeye kwita umuntu ko ari nyiri urugo hakoreshejwe rabbu nyiri kintu aina rabbul bayti ariko hagomba rigomba kuba rigeretse rigomba kuza rigeretswe ku kindi kintu rigeretse kwavuga ati rabbul bayti nyiri urugo ntabwo bavuga ati ngo aina rabbu ugamije kuvuga ngo nyiri urugo kwavuga ati ngo aina rabbu rabbu ari he ntabwo byemewe rabbu kuvugwa ritageretswe ni kuri Allah gusa naho kukiremwa muntu rigomba kuza rigeretse naam ikindi nuko iri zina rya arabu indi nyungu nuko izina arabu kuvugwa rifite alif na lam ntibyemewe kuvugwa rifite alif na lam usibye kuri Allah gusa rikoreshwa rifite alif na lam nyuguti ya alif na lam kuri arabu ni ku mana gusa naho kukiremwa muntu iyo kizwe rabu hagamijwe ngo nyiri kintu cyangwa se nyiri gutunga ikintu cyangwa se hagamijwe umutware icyo gihe rigomba kuza ridafite alif na lam inyuguti ya alif na lam iryo zina ritaryamburwa alif na lam rigakoreshwa ku kiremwa muntu icyo nacyo ni ikintu cy'ingenzi tugomba gusobanukirwa naam ni kuvuga rero iyo ni principe y'ingenzi tugomba kumenya kuri iryo zina rya arabu Sheikh Aranje aravuga ati bal inna hadha lisma ahubwo iri zina mu byukuri iri zina idha ufrida iyo ryavuzwe riri ryonyine nta kindi kintu bifatanye n'iri zina tanawala fi dalalatihi saira asma'illahi alhusna mu byo iri zina rigaragaza rihita rifata andi mazina yose ya Allah subhanahu wa ta'ala meza wa sifatihi al'ulya nibigwi byayo byiza wa fi hadha yaqulu al'allamah ibn al-qayyim rahimahullah aranje aravuga ati no kubwiyo mpamvu no kubwi iki kintu iri zina rije ari ryonyine mu byo rigaragaza rizarije kugaragaza ibisobanuro by'andi mazina ya Allah niyo mpamvu ibn al-qayyim rahimahullah avuga ati inna ar-rabba mu byukuri ar-rabba umurezi Allah huwa al-qadiru icyo bisobanuye huwa al-qadiru niwe ushoboye al-khaliqu muremyi al-bari'u waremye ibiremwa akabishyiraho akabizana ku isi al-musawwiru uha ibiremwa ishusho buri muntu wese Allah subhanahu wa ta'ala niwe umuha ishusho ari mu ndanyi na huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha Allah niwe ubaha amashusho yubaha amashusho fil arham muri nyababyiza z'ababyeyi banyu kayfa yasha uko ashatse ni ukuvuga buri muntu wese ni ishusho ya Allah ibuha kiri mu ndanyi na rero Allah ni al-musawwir niwe gutanga ishusho Ibn al-Qayyim avuga andi mazina menshi agiye atandukanye ya Allah subhanahu wa ta'ala yose agaruka ku gisobanuro cya Arabu. Iyi zina Arabu rivuzwe rifite ibi bisobanuro Sheikh Ibn al-Qayyim yagiye avuga. Naam. Ikindi nuko mutu abibonye Arabu hari igikoreshwa ku mwami muri surati Yusuf kuri aya 50. Yusufu yabwiye umwe mu bari bafunganywe nawe yaravuga ati qala arji ila rabbika yaramubwiye ati subira ku mwami wawe akoresha ijambo rabbi aha rabbi yaje ari izina rigeretse ariko hagamijwe kuvugwa umwami irji ila rabbika subira ku mwami wawe subira kuri sobuja wawe umubwire unamubaze icyo uko byagenze unamubaze ikintu cyabayeho hagati y'abagore bakoze iki bigize kubeshya Yusuf yuko yakoze icyaha cy'ubusambanyi unamubaze kubijyanye n'ibyo bintu mubaze ma balu niswa niki ese bimeze bite kuri babagore byagenze gute genda subira ku mwami wawe subira kuri boss wawe subira kuri sobuja agusobanurire
cyangwa se abazi abo bagore uko byagenze aho ngo bisubye ko ijambo rabbi ariko rabbi rya janga rigeretse bigamije ikiremwa muntu ukuvuga rero ndakeka tukibuka yuko izina rab rikoreshwa iyo rikoreshwa ku kiremwa muntu yiza rigeretswe kandi ntago byemewe kurikoresha ryonyine ku kiremwa muntu usigiye ko rigomba kwitwa rigeretswe kandi ntago byemewe gukoresha ntago byemewe gukoreshwa utarishyizeho ntago byemewe kurikoresha ku kiremwa muntu shyizeho alif na lam ijyaho je agamijwe Allah subhanahu wa ta'ala lahanga rero Ibn al-Qayyim amaze kuvuga yuko izina iyo rivuzwe arabu nifite ibisobanuro ligarwa ku bisobanuro byinshi bigiye bitandukanye yuko Allah niwe ushoboye niwe muremyi niwe washyizeho ibiremwa niwe uha amashusho ibiremwa bigiye bitandukanye buri kiremwa cyose Allah subhanahu wa ta'ala niwe ugiha ishusho aha dukuremo inyungu yuko ishusho Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye ntukayinubire ntukanayinenge uvuga ati kuki Allah atangize nka runaka aho ngo utangiye kwifuza yuko kukingiye ntasa nka runaka icyo gihe utangiye guhakana imyemaza utangiye guhakana ingabire z'Uwiteka buri wese abagomba kunyurwa nuko Allah subhanahu wa ta'ala yamuremye niyifuze kuba yasa nka runaka kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala niwe nyir'ubugenge ishusho yaguhaye irakubereye ikiriho no gushimira uburyo Allah subhanahu wa ta'ala yaturemye twirinda kuba twahindura indimo ya Allah subhanahu wa ta'ala indimo Allah subhanahu wa ta'ala yaturemanye nayo na'am والله أعلم.